Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Juma mubaraka. Amina wa yaka. Haji, hari bigaragara ko hari hashize igihe nawe mu bwanyu nyuma yo kuva mu buyobozi mutagaragara mu Nzove kuganira n'abakinnyi, tubonye mwinjirana na Perezida Muvunyi, Perezida Dr. Emile Rwagacondo. Ni iyihe mpamvu itumye mwongeye kuza muherekeranyije kuriya? Hari inkuru nziza bareba bakumva. Sheikh, urabizi inkuru nziza ni ibikombe. Rayon Sport udafite igikombe ntacyo ufite, kandi ntiwagira igikombe utaje kuri tapis vert. Iyi ni iduhereza ibikombe. Twaje hano rero kugira ngo dushake ibikombe, twaje hano kugira ngo dusapotinge ubuyobozi buhari, ikipe ihari, dusapotinge kugira ngo twese dufatikanye nk'uko 2019 byagenze, tukazenguka igihugu cyose dushaka igikombe. N'ubu duhagurukire rimwe, duhagurukire hamwe, tugende hamwe, dushake ikintu kimwe cyitwa igikombe. Ngiki ikintu kitugenza rero hano mu Nzove, kandi mwabibonye koko abagabo b'inkorokoro nka Muvunyi, mwamubonye Tadeyo ari hariya, Rwagacondo, Marite, Bafuraha n'abandi benshi. Ni ikimenyetso cy'uko rero abareyo twaje, ahubwo mbarize ba bandi ngo muratwiteguye. Nicyo kibazo gikomeye. Perezida, niki kiba kidasanzwe gitumye mwongera guhuriza imbaraga hamwe? Hashize iminsi tutabibona, niki cyabaye kidasanzwe muri Rayon Sport? Nibyo koko, mperuka hano mu myaka ishize ine ishize, kuko mperuka hano nkiri perezida wa Rayon Sport. Uyu munsi kuba twaje rero nicyo navugaga yuko dushaka ibikombe, ariko nanone tukanavuga ngo twongere tugende mu mujyi umwe, duhagurukire hamwe, twishimire hamwe, dushakire mu Rayon Sport ahantu ari hose ibyishimo, tubicishije mu ntsinzi kandi tubicishije mu bufatanye. L'union fait la force, ibyo byo birazwi. L'union fait la force, donc nta yindi choice dufite atari ukugira ngo dushake uburyo bwose bushoboka kugira ngo tubone ibikombe. Haji, en parlant de l'union uri kuvuga mu kanya, Perezida Muvunyi rwose abwiye abareyo ati impande muvuga zabayeho ni izihe? Yewe mugenzi wanjye we yanabwije n'ukuri perezida ngo uruhande rwa Sadati n'urwa Muvunyi. Abareyo icyo kintu byibuze bavuga ko nta n'igihari, nta n'igikwiye kubaho. Aho uhereje niho hakomeye cyane. Nta mpamvu y'ibice, nta mpamvu y'ibihande, nta mpamvu y'iki. Icyo duhuriraho twese nk'abareyo, identité ni blebla. Blebla rero ni ya spirit ya Rayon Sport yo gukunda Gikundi, yo gukunda Rayon Sport, niyo igomba kuturanga. Kuba twavuga ngo igihande cya Muvunyi, igihande cya Sadate, peu importe, nta kintu byatumarira. Ariko iyo tuvuze ngo Rayon Sport, uri i Rusizi, uri Bruxelles, uri Washington, uri mu Nzove, twese tugahaguruka nka Rayon Sport, nicyo kinini. Icyo ngicyo kandi kikanashimangira nyine l'union. Kuba abantu bagira union ntabwo bivuze yuko bari batatanye, ahubwo wenda bahurije imbaraga ku kintu kimwe kugira ngo bazamukire hamwe. Ariko Bwana Sadate, uruhande rwa Muvunyi, uruhande rwa Sadate byaravuzwe. Uvuze ko aheruka hano mu myaka 4, nawe avuze ko ari mu myaka 4 aheruka. Ninde wafashe iya mbere ngo yegere undi? Kuko ntabwo twakunze kubabonana, byaranavuzwe. Ni mwebwe mwihuje cyangwa nk'uko bivugwa ko hari ababahuje koko barahari? Ese ugira ngo icyaduhuza kirenze Rayon Sport? At the end, ati ibyo wakora byose, urajya ku ruhande cyangwa ntujye ku ruhande, uragira ute, ariko ibyishimo by'abareba biba muri Rayon Sport. Icyo ngicyo cy'ubwacyo gishobora kubahuza. Ariko tutanirengagije n'igihugu gifite leadership, gifite ubuyobozi budashobora kwemera na rimwe yuko inkingi twubakiyeho yitwa gushyira hamwe, gukorera hamwe, mbega gukorera hamwe n'ubumwe, n'ubwo bumwe tuvuga, ntabwo dushobora kubica ku ruhande, yaba igihugu, yaba ubuyobozi bw'igihugu, yaba twebwe ubwacu imitima yacu. Byaba ngombwa yuko rwose tubona yuko bikwiriye kandi ari ngombwa yuko twubakira kuri iyo ntego, kuko murabizi nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gihugu, Abanyarwanda twahisemo kuba umwe, nta yindi choice. Perezida, ku rukuta rwawe rwa Twitter tubona uri active cyane, hari ubutumwa bwihariye ku munsi w'ejo ugiye kubwira abayovu? Aho Kiyovu nzababaza ababyeyi n'abavandimwe. Urumva Abayovu abenshi ni abavandimwe bacu, ni ababyeyi bacu, nibyo share. N'abavandimwe bakubwira. Mu kibuga rero biba byahindutse. Niyo mpamvu turashaka kubiyungiraho, turashaka kunywa mbyita inzoga, ntago bibujijwe ndabaza she, ariko reka mvuge ngo umusange w'Abareyo celebration y'ejo reka tuyikorere kuri Kiyovu, comeback ibere kuri Kiyovu. Kiyovu rero itegure ko Abareyo twaje, kandi kuza ntago ari hano gusa, ejo twuzure stade hakiri kare, kwa kundi twabigenzaga, kwa kundi twishimaga, dutsinde Umuyovu, tumuririmbire hejuru, tumubyinire hejuru, tumanuke no mu marangi naho tubabyinire, niturangiza imitima ituze igihugu cyose, ibyishimo bibe byinshi. Murakoze cyane. Abantu benshi batandukanye bababonye mwebwe Tadeyo, Perezida Sadati, mumanuka hariya twatari no kumva n'amashyi y'Abareyo. Ubanza ari inkuru nziza mwari muzanye, cyane cyane ko yari igihe. Ni inkuru nziza, twari tuje kureba abasore. Ejo dufite match na Kiyovu, twari tuje kubatera morale. Perezida, mubabwiye icyo abakinnyi kuri iyo match? Hari icyo ubuyobozi buriho bubemereye, ngira ngo ni prime yiyongereye, hanyuma natwe hari ibyo twabemereye. Niba atari ibanga mwaherukaga mu Nzove ryari? Imyaka 4 yari ishize, ngira ngo kuva hajeho biriya bibazo bakaduhagarika, ntabwo twongeye kuboneka ku mupira kuko twari twarahagaritswe, ariko nyuma aho baboneye ko bitari ngombwa ko bikomeza, ubwo rero badusabye ko tugaruka. Ese Perezida, ubu ngubu umuntu yavuga ko mu by'ukuri rya jambo bumwe bw'Abareyo, imbaraga z'Abareyo, Abareyo ubu ngubu ngira ngo impungenge zaba zishize byibuze ko atakindi rya jambo n'ishyamba, dore ko ryagiye riza kenshi muri Reyo, ngira ngo ubu ngubu bumwe bw'Abareyo byibuze abantu bagira icyizere cy'ubwo bumwe. Ngira ngo ntabwo ubumwe bw'Abareyo bwabuze, ahubwo nabumvise ikibazo cyayo nabi, noneho bafata imyanzuro batasobanukiwe. Naho ubundi nta gihe ubumwe bw'Abareyo butabaye. Iyo Reyo itsindwa buri gihe hazamo ibibazo, ariko itsinda ubwo bumwe buraboneka. Nkumva rero nta kibazo kindi kirimo cy'uko hatari ubumwe. Ubumwe bwande nande, hagati yande nande. Perezida, by'umwihariko ku giti cyawe kongera kugaruka ku hano mu Nzove nyuma y'imyaka, nta kintu kibabaza nko kukuvana mu byiza ubamo ukunda wihebeye. Ubu se mwebwe ntimunezerewe ko twongeye kuba turi kumwe nyuma y'imyaka 4? Ntabwo rero byari binejeje kutabana n'ikipe, kutabana n'aba basore ubonye twabanye. Turanezerewe kandi turi hamwe twese, ngira ngo igihe cyose haba hari ibibazo mu muryango ubundi byajyaga mu gikari, ariko byagiye ku gasozi, niyo mpamvu habajemo ibyo bibazo. Ariko Perezida, tukiri aho ngaho, muce n'amazimwe mugani bivugwa no hirya no hino, namwe mubisubiyemo, ni bande bari barabahagaritse nibo babagaruye? Ngira ngo hari inama yabaye ibera kuri stade hariya kuri arena, basaba rero ko abayoboye Rayon Sport bose tujya ku ruhande, nibwo hajeho ubuyobozi bushyashya. Abari babidusabye harimo minisitiri wari uriho icyo gihe, hariho wari uyoboye RGB, hariho n'izindi nzego zose z'umutekano. Ubwo rero twagiye ku ruhande, niyo mpamvu imyaka 4 yari ishize. Izo nzego rero nizo zongeye kutubwira ngo tugaruke, ntabwo ari twe twabisabye. Kugaruka kwanyu rero bivuze ngo kandi ntabwo tugarutse kubera ko hari ubumwe bwari bwarabuze, none akaba ari twe tubugaruye. Ngira ngo nanabisobanure, uruhande rwa Sadate, uruhande rwa Muvunyi, izo mpande ni izihe? Mbwira umuntu uri kuri Sadate undi akaba ari kuri Muvunyi, hano turi ku ikipe. Ariko icyo gihe baratubwiye ngo tuberereke, haza rero ubuyobozi bushyashya. Ubwo buyobozi bushyashya ntabwo bwegeze butwegera, Iyo butwegera twari kuza aha ngaha, ariko nanone ntibwari kuza abadusabye kujya ku ruhande batongeye kudusaba kugaruka. Birumvikana nk'ubuyobozi bucyuye igihe, ubuyobozi Perezida Fideli nyuma yo kwegura Perezida Roger akamugira mu mwanya kugira ngo manda isoze, birumvikana ko hari ibibazo byinshi byagaragaye. Rayon Sports izwiho nk'ikibazo cy'amikoro gikunda kugaragara. Ngira ngo kugaruka kwa benshi, kuba mugiye kuba benshi, ngira ngo abareba bakwizera ko wenda n'ibibazo by'ubushobozi wenda hazabaho gufatikanya. Ndashimira ubuyobozi buriho buyobowe na Roger nka perezida, barakoze kuba barakomeje kubana n'ikipe kugeza ubu ngubu, ariko kuba tugarutse ni amaboko nanone agarutse. Dr Rwagacondo turi kumwe muramubaza, Martine nawe yaherukaga imyaka 4 yari ishize, mbese twese tugarutse ari andi maboko mashyashya aje gufasha ikipe, kandi ikipe y'itsinda bwa bushobozi barashoboka kuboneka. Turasaba abakunzi ba Rayon Sports kongera kugaruka ku bibuga, nta macakubiri arimo, nta n'ibibazo birimo bihambaye. Recrutement, imishahara yari imaze igihe ari ibirarane, turagerageza dutahirize umugozi umwe byose bigaruke. Niki wabwira abareyo? Hatumiwe inteko rusange, Paul Muvunyi ni umukandida wo kuba yakongera kuyobora Rayon Sports. Ndashyigikira byimazeyo ubuyobozi abo Assemblée Générale izahitamo, ariko nk'umuntu ufite experience muri Rayon Sports nyimazemo imyaka myinshi cyane, hakenewe amaraso mashyashya. Ngira ngo nka Perezida Roger murabona imyaka ye n'iyanjye biratandukanye, ariko turi kumwe nka experience dufite. Ubundi ikipe ni imwe hano muri iki gihugu cy'u Rwanda dutinya cyangwa twubaha, ariko nayo irabiteze igikombe kiragenda turagitwara. N'ubu rero turagitwara. Ubwo ni APR ntacyo mvuze. Ku munsi w'ejo ngira ngo harimo n'abo mwabanye mubanye igihe kinini kuva muri za 60, hari umukino w'ejo wa Rayon Sports na Kiyovu. Hari akandi gakeregeshwa ubuyobozi bwabwira abafana ba Rayon Sports ku munsi w'ejo mu gushyigikira ikipe. Umunsi w'ejo nibaza ari benshi, turongera dutsinde Kiyovu nk'ibisanzwe, usibye ko tutazayibabaza nk'igihe twayisubizaga mu cya kabiri, ariko tuzahura kandi tuzakomeza guhura na Kiyovu, turacyari kumwe. Murakoze cyane Perezida.